urabona uyu mu president dufite His Excellency Paul Kagame byo byibyongereza mushyiraho nyakubaho president Paul Kagame ni nyagasani mu Rwanda ubutware n'ubutegetsi ntabwo buturuka ku bantu buturuka kuri gasani gasani bavu tumwita nyagasani ubwo abantu bemera imana ntibagutera amabuye niba bafite ayo gupfa ubusa ntibayatera kuko ibivuga nta kintu babihindura ndetse gasana ubundi kandi ikintu gitangaje nigeze ngira ngo kubikubwiraho urabona buriya bwami bwa ndeze ndeze za rucuro hano rucuro ndahabona hano hari ubwami bw'umugabo witwa ndeze ubu twavuga ko ari ubwa Tshisekedi wapi ni ubwami bwa sekuru wa Kagame sekuru kuko ubwo hariya hari haratanzwe na Rwabugiri ahahereza Kanjogera uzabyumva mu ndirimbo ya Masamba iyo yita ndagukunda ni ukuri baririmba urukundo rwa Rwabugiri na Kanjogera aho hantu arahavuga ko yahamuhaye muri iyo ndirimbo za Humva ahamuhaye aha kubera ko Kanjogera atashoboraga ko ahereza abasaza be baruhendanyiko yego na sekuru wa Perezida Paul Kagame yari arimo ni nawe washyize uburiya bwami bwa ndese amateka ko numva afite ahantu ahuriye na y'u Rwanda cyane reka hariya bwari ubwami bw'u Rwanda hari ubwami bw'u Rwanda bwari ubwami bw'u Rwanda no kugira iriya yose bari bwo gufata ngo za warikare za hehe iyi ngiyi za ugana za Masisi urenze za Masisi ukagenda winjira za Butembo Butembo rwose Rwabugiri yajya agatambagerayo bwari ubwami bw'u Rwanda byari bizwi yajyaga arambagira none se kuki u Rwanda rutisubiza ubwami bwarwo na hariya hariya muri Sidi Kivu none se Bukavu none se umwami Musinga yavukiye se muri Noru Kivu yatangiye hese muri Sidi Kivu twe tumubara nk'umucengeri burya se gupfa ko rero bishobora gutuma hari intambara dutsinda turamutse tuyirwaye biri mu bwiru wagomba kugaruka si ibintu biri mu bwiru umuntu yabimenya ate ko kandi bivuze hagomba kugaruka hagomba hariya ni u Rwanda umwami Musinga tumufata nk'umucengeri yego ni nayo mpamvu Perezida Paul Kagame yagombaga gutegeka mu bwiru arimo nuko mubonye agiyeho naho yabivaho byamukoraho ntabwo ari ubushake bwe gusa nuko ngo ni ibintu byaturutse hariya kuri Gasani ese Gasani ni uw'u Rwanda cyangwa ni uw'abazungu kuko twese twumva mu by'imyemerere tuvuga Nyagasani na rurimi rw'icyongereza cyangwa rw'amahanga rundi ruvuga Nyagasani ni u Rwanda Nyagasani babyitaga umwami kubera ko aturuka kuri Gasani ubwami bw'u Rwanda turabizi aho buturuka benshi bavuga kuri Gihanga ariko Gihanga nawe yaraburazwe yego urumva yabuhawe na Gasani ubwami yaje Gihanga yaje mu bibaruka bya kabiri ibimanuka bya mbere birimo Sabizeze naho ubwami babukuye ku isanzure no kuri Gasani Mugabe reka mwikaze kuri Well Times murakoze cyane kuko muri iyi minsi dusigaye dufite indi version y'ikinyarwanda nayo mugomba kuyimenyera nyine yitwa slang ubundi ikinyarwanda narakubwiye ngo kibamo amoko atatu yego haba iki kinyarwanda gisanzwe dukoresha cy'umurage wacu yego iki gisanzwe tuvuga mu muhanda yego
ni nacyo bigisha mu ishuri. Yego. Hakaba ikindi kinyarwanda cyo bita igicuzi. Igicuzi. Eh, cyo ni kinyarwanda gikoreshwa n'abahanzi. Yego. Ah, mu buhanzi n'ubuvanganzo. Yego. Mu bisigo, mu ndirimbo. Yego. Cyane cyane cyakoreshwaga na Rugamba Cyprien. Mm. Bikoreshwa na François Ruziza. Yeah. François. Yeah. Bikoreshwa na harundi muhanzi waririmbye ngo wambare ngo izuba rirarenze. Eh, cyo ni kinyarwanda kiratashe. Kiri kinyarwanda kigicuzi cyane kiba kirimo n'ubuvanganzo n'amagambo akoresha ntabwo abantu bose bapfa kuyumva. Yego. Hakaba n'ikindi kinyarwanda cyavugwaga cya gatatu ari nacyo kibanza bakita ikinyakirimo. Ikinyakirimo kivugwa n'ibwami n'abantu bakomeye. Yego. Niba umuntu ushaka kumusaba ikintu, niba ushe ushaka iki n'iki, niba ushe kuvunyisha. Yego. Niba ushe gusaba inka. Yego. Niba ushe kwituza. Yego. Niba uhiga intambara. Yego. Niba ushaka kubwira umwami ariko rubanda uburyo batapfa kubisobanukirwa. Yego. Bo bakabyumva. Cyane cyane icyo kinyarwanda cyakoreshwaga n'abiru. Yego. Mu biruzi ko harimo ibice bibiri, harimo abiru b'imihango, akabamo n'abiru bitwa benge. Yego. Abenge. Abenge nibo bimikaga bakanakuraho umwami. Yego. Mugavuze ku kinyarwanda ibice birimo, niba ku muntu nigeze gukurikira ikiganiro ari gusobanura ko ngo kera cyitwaga ikirimo kinyarwanda cyose. Kinyarwanda cyose gituruka mu kinyakirima, mu kirima. Kandi ngo ikirima cyo ngo gituruka mu kinyankore. Oya. Ibyo ni ugushakisha. Ikirima ni kinyarwanda cy'umwimerere. Yego. Kirimo cyuje indasano. Indasano. Cyuje gituruka ku mugabo witwaga Kanyarwanda, muhungu wa sezukuru rabikubwira. Gituruka ku bimanuka. Ibimanuka. Cyane cyane ibimanuka bya kabiri. Habayeho ibya mbere n'ibya kabiri. Bya mbere birimo byabimbiriwe n'uwo bita Sebizeze. Sebizeze. Yari n'inanga njya numva ya Sebizeze. Ya Sebiyogera. Ya Sebiyogera. Waturukaga kuri Gasani. Gasani ku Rwanda nyine. Yego. Hakaza ibimanuka bya kabiri biza birimo Gihanga. N'abana be barimo ba Mututsi, barimo ba Kanyarwanda, barimo ba Gahima, barimo umukobwa we Nyirarucyaba. Yep. Ariwe yaraze inkota ya Menge yo kuzagarura u Rwanda mu gihe rwaba ruramutse rugize ibibazo rukava ku rugatwarwa n'ikindi gihugu. Yego. Babyitaga ku Rwanda rurayenze. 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 Ubundi u Rwanda ruraranze. Ubundi cyaraziraga u Rwanda ko ruraranze. Iyo umwami yatangaga naho byaba yatanze byihutirwa, habaga hagomba kwimikundi izuba ritararenga kugira ngo u Rwanda rutararanze, rutarara rudafite umwami, umwami rudafite rwa rumuri rwa Gihanga. Buriya niko byagendaga. Cya kabiri u Rwanda bavugaga ko rwarayenze mu gihe ingoma Ngabe yabaga yanyazwe. Ingoma Ngabe. Ariyo ikimenyetso cy'ubutegetsi. Ikimenyetso cy'ubutegetsi ari Rwoga iza gusimburwa na Karenga. Yigeze inyagwa na rimwe. Yego, yanyazwe n'abanyabunga bari bafatanyije n'abandi bana b'umwami wa hano mu Rwanda barwaniraga ubutegetsi. U Rwanda bararutegeka barumarana igihe. Abanyabunga.
abanyabungo subwo babaga he bari abantu baza cyangugu niyo giye niyo hitwaga ibungo ibungo aba abashi n'abanyabungo abashi bandabase nibo banyaze ingoma rwoga bica numugabe kazi rwoga barayijyana ingoro ya ingoro y'umugabe kazi yabaga hariya kuri jari muri gasabo ndetse kumbwiye ko ingoma ingabe kera yari rwoga yaje kuba karinga gute yaje kuba karinga mu gihe cya Ndori Ruganzu Ndori yego avuye kubunduka abundutse aturutse Ruganzu Ndori sore soko kujijisha soko no kugusubiza inyuma Ruganzu Ndori siwe bivugwa ko yakuriye mu kindi gihugu kitari u Rwanda yari yaragiye kubunda kwanyunga ariko yari yarasanze nyirasenge nyirasenge yari umugore w'umwami wa Karagwe Karagwe y'Abahinda icyo gihe n'umwami wa Karagwe ndumva yari ataritwa Ndagara yitwaga Ruhinda niho Ndori yari yaravungiye yarabundiye ingoma ngabe rwoga yaranyazwe n'abanyabungo n'abashi n'abanyabungo mu Rwanda havuka resistance yo kugarura ubwami resistance yitwa baryankunda bari barimo na Karema abo nibo batumye Ruganzu Ndora abunduka abaryankunda nibo bakiriye Ruganzu arahagera araza ahageze bamwakiriza inka ariko akikira mu Buganza bwa ruguru ugiye kugera iki gihe muri iki gihe bahita mu karere ka Gatsibo niho baramvuruye iyo karinga ariko bamaze kumwakiriza inka yari ibyahe aho ngo yitwaga Muringa yitwaga Muringa yitwaga Muringa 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 ndumva hari n'indi mihango bayikoresheje Ruganzu yima kuko yimye nyina yari yarapfuye igihe bajyagaga ingoma ngabe yego noneho bisaba yuko yima afite umugabe kazi umutsindirano ubwo ni umugabe kazi utari nyina kuko umugabe kazi wo bamuhaye w'umutsindirano yari mu bagore base wa Ruganzu bitwaga babaraga n'umugabe kazi n'umwami kazi bitaga abakazi babaga ari abagore bari bwa ikigandira oya ni ikinyarwanda ariko no mu kigandi iryo jambo ribamo iki mu kigande byo bivuze umugore ariko abakazi babaga ari abantu bafasha ibwami bigishaga kuririmba guhamiriza bayoboraga imihango imwe yo kwerekana abakobwa no kwerekana abagore b'amashigisha siko ingoma zavugaga akaba ibintu byinshi hano hari izuba rimwe kunkubita mu gahanga igira imbere se oya nta kibazo muri abo bakazi uwabaye nyina w'Uruganzu w'umutsindirano we yari ari cyane mu kwigisha ibintu by'ibisigo so ibisigo byari biri icyo gihe byabaga ibisigo bigufi ibyo bitaga ibinyeto nivuga abakazi gavuga ibinyeto iki ibinyeto n'ururimi rw'urucuzi urumva uri kuzana cya kinyarwanda cy'urucuzi cy'ikirima urumva rero numva nataka yewe uzajya umusoro nta kibazo uzajya umbaza
narigeze he barugezaho baramvuriye ngoma bamuhe umugabekazi w'umutsindirano ariko umugabekazi yari ari mu bagore bitwaga bakazi babaga ibwami abakazi none muri abo bakazi we aza kugaragara umugore kubera imico n'imyifatire ye yari yaragiye mu busizi yego noneho ageze mu busizi icyo gihe hari ibisigo bigufi byasigizaga umwami uriho bikavuga n'ibigwi bye ariho duturuka dukura amateka amwe y'u Rwanda ariko noneho uwo mugore bamaze kumugira umugabekazi ashinga ikiswe intebe y'abasizi intebe y'abasizi hari agasozi kitwa ku ntebe y'abasizi hari azahuye hirya naho byagiye biva ubwo rero n'ubundi nubwo iki kiganiro tutari twakigeneye ikinyarwanda ariko reka noneho bigeze ku ntebe ashinze intebe y'abasizi ashyiraho uburyo bwo gukora ibisigo uburyo igisigo kidasigiza gusoma umwami uburyo bafatanya abami nka batanu batatu yego yabaga baze bagaze amateka bagendaga bafata bimwe mu bisigo by'ibinyeto byagiye birangira byariho ku bami batanze akabifatanya n'ibisigo by'ubu ngubu uburyo bazana igisigo kirimo n'ibigo by'abami nka batatu nayo ibintu byari bihari ibyo rero nko muri iki gihe niho tuvoma amateka ajya ni nayo mateka abakoroni batashoboye kwinjirira ayo yabashije guhererekanywa gute kugira ngo bagereho mu bisigo kuko urabizi hari n'ibisigo hari umwami washakaga gutera ndumva yarashakaga gutera i Burundi atuma ku mugabo wari hariya Muhanga ahantu hari kiliziya hitwa gute hari kiliziya Kabgayi se Kabgayi ku musozi hari umugabo wabaga Kabgayi amutumaho yari umucuzi yacuraga imyambi n'amacumu amutuma amubwira ngo agiye kumufasha amutumaho undi mugabo aramuga ngo ugende umumbwirire acure byinshi kuko tugiye kwitabara turi hafi gute itabaro ryo kujya kurwana i Burundi uwo mugabo ageze iyo n'umwe y'umwami igezeyo barayirangarana bayirangarana iragaruka iraza ivuga ko uwo mugabo yanze gucura yayirangaranye ibyo yamubwiye atabikoze ariko uwo mugabo waje kuvuga ibwami ko bamurangaranye yaje avuga ibyo bamutumye mu kinyarwanda cy'igisigo abikoramo igisigo noneho muri icyo gisigo uwo mugabo nawe wagombaga kwiregura abimenye ko uwo mugabo yari avuye ibwami nawe atakoranwe ibwami kuvuga icyamutindije nawe abivuga mu gisigo noneho havuka impaka z'ibisigo kuko umugabo wireguye impamvu atakoze atakiriye umugabo ngo akore imyambi myinshi n'amacumu menshi yavugaga yuko yari arimwe gucura imbugita iyo bakoreshaga mu kuragura umuntu uzaba umuntu ugomba kwitangaho umutabazi w'umucenge none havuka intambara y'abacuzi havuka intambara y'abasizi urumva yavugaga ngo uwo mugabo yaravugaga ati igihe cyanindishe ndacuraga izo mbugita cyangwa izo ngota zigomba gukoreshwa mu bucengeri kandi ubucengeri bwari iki aho umuntu yitagagaho nk'igitambo kugira ngo dushobore gutsinda icyo gihugu yaragendaga bakamwica yaragendaga akiyenza bakamwica agapfirayo yapfirayo tukamenya ko icyo gihugu twagifashe byarangiye
noneho havuka ikibazo cy'abasizi barimo kujya impaka bavuga bati ese intambara insizi ituruka ku mucengeri nituruka ku ngabo ni yifite priorite gusurumva ari umucengeri noneho umwami abyumvise ahamagara abasizi batangira kubijyamo buri musizi asiga yego avuga ko abasiga bashyigikira uwo mugabo wacuraga inkota zinuza wacuraga izo mbugita zigomba gukoreshwa mu bucengeri gukuragura bigomba kugaragaza ninde mucengeri n'abandi bavugaga bati ngabo nizo za mbere sorry ari waturutse imvuga ivuga ko yaturutse mu gisigo kimwe muri ibyo ivuga ngo uwitwaje icumu ry'umwami yongeraho nakegakeregeshwa witwaje icumu ry'umwami yongeraho nakegakeregeshwa ngo ni nk'umugani nk'insiga mugani ariko ituruka muri ibyo bisigo baje kubyita ibisigo by'ibyuma kuko byaburanaga ibyuma bano navuga ati uwitwaje n'ubundi icumu ry'umwami yongeraho nakegakeregeshwa ubwo nakahe doko niba utwaye icumu ry'umwami rigomba kumurinda nawe ugomba gushaka kawe gacumu kuriya nyine bavugaga ati nubwo ingabo zajya ku rugamba akavuga bati nubwo dushaka kuko bemeraga yuko urumva filozofi y'umucengeri yaturukaga ku kuvuga ko ari insinzi duhabwa n'isanzure yego ni ukuvuga ngo icyo gihe twabaga ni ibitambo ni amaraso yabaga ariko byasabwe nima twabaga dutabaza isanzure kugira ngo riturwanirire niyo mpamvu uriya muntu yapfaga yego so urumva bakavuga bati iryo rero ni icumu ry'umwami yego ariko nanone n'ingabo ntagakeregeshwa so niho hagiye haturuka ibyo bintu byose urumva ubwo araje Nyirakigeri Nyiramavugo tumva ari we abaye umugabekazi wo kwa Ruganzu yego yarandakize cyane yari umukire cyo gihe ubukire babupimiraga kukungana n'imisozi utwara yarafite inka nyinshi hanyuma aribwo atangije muri ibyo muri urwo rubanza rwari ruri mu mwami rw'abasizi Ruganzu Ndori yego niho not Ruganzu Ndori uwo mwami niho yicaje abasizi yego kugira ngo bamucire urubanza ruturuka mu bisigo niho arumbwiye ibisigo by'ibyuma ese umucengeri n'ingabo ninde urushundi imbaraga yego ninde wahabwa priority yego so ibyo nabyo birongera bibyara nanone ibindi bisigo byinshi byose hamwe byaze kugera kwitwa ibisigo by'ibyuma ababishaka babishakisha birahara ahantu hose yego hari aho nari nibeshye umugabe kazi wimye nka nyina wa umutsindirano wa Ruganzu Ndori yitwaga Nyirarumaga niwe Nyirarumaga yego Nyirarumaga niwe washinze intebe y'abasizi ndayibona iri hari ikiruri yego so kuko abasizi intebe y'abasizi yarahicaraga buri gihe mu kureba ibisigo bigomba kugerwa ku mwami n'ibikwiye n'ibidakwiye so ibyo ngibyo ibikwiye bakabyemeza n'umwami akabyemeza urumva habagamo ibyo bisigo bye no mu bisigo by'ibinyeta no mu bindi bisigo habagamo n'ibisigo byenda kumera nk'ibisigo by'ubuse kuko hari abantu ba bisigo by'ubuse ubuse no guterana ubuse ni ngo kwakunda ababyara baterana ubuse bakaganira basa n'abenda gushyamirana no gutukana so akenshi ibyo bisigo byabaga binenga umwami
bivuga ibyo adakora bivuga intege nke ze ibiki ndibuka rimwe bigeze gukora ibisigo birakaza Rwabugiri cyane ashaka gutanga umusizi umwe akizwa n'abandi baramuhugisha ashaka kumutanga ngo bamuce umutwe ariko by'ukuri nubwo Rwabugiri babwitara kandi wari ugiye kubikora n'abandi bajyaga mu batwi urumva Rwabugiri n'abandi babi bageraga intenge bwikomeye bafataga abantu bake bakabagira bizerwa cyane uwo buri cyo abwiye ubwamba kabiri cyo ubwamba akora kuko hari abami babaga bari nka stubborn urumva icyo bivuze sinko guhubuka oya but it's stubborn like badapfa kumva ibintu ibyo ari byose ngo toko bari udashobora gukontrola yego cyane barimo barwabugiri bandori yewe na se wa Ruganzu Ndori cyamatare wibuke ko nawe yishwe icyo gihe mu gitero cy'abanyabungo ndahiro cyamatare aniwe se wa Ruganzu Ndori kuko barayibonaga yuko harimo kwifatanya kw'ibihugu kwimugu nyinshi zagombaga kwifatanya n'abanyabungo kugira ngo bagabe igitero icyo gihe ni nabwo abenge bagiriye inama cyamatare kuvuga baye bahungishije abenge ni babiru wambwiye baye bahungishije umwana w'umwami umwe asange nyirasenge ibunyabungo kugirango haramutse habaye igitero gikomeye kikaba cyahitana umuryango we wose habe hashobora kuboneka urokoka muri icyo gihe zari ngo mu 1500 nibwo umwami w'abanyabungo witwaga Nyebunga niwo bateye kwa cyamatare babica bunyamaswa n'umugore we na nyina so harokoka Ndori kuko ari yaragiye kwa nyirasenge hariya nuza kumu ibunyabungo oya wari iriya ni ibunyabungo se inuza hano mu Bahinda ikaragwe y'Abahinda Ruganzu Ndori yageze ku butegetsi yimye nko mu 1514 impamvu tubikeka gutyo mateka nuko icyo gihe ari nabwo umwami w'Abongereza witwaga Henry wa munani yapfaga icyo gihe yatangaga Ruganzu Ndori yakundaga gutemberera cyane nimvuga gutembera n'imvugo y'iki gihe umwami ntabwo atembera ararambagira yakundaga kujya kurambaragirira mu bishyi bya Huye mu bishyi bya Huye yarakonyagakecuru yarahakundaga cyane kuko ndumva rega ni naho hari intebe y'abasizi iri hafi aho hari icyuruye namutwicara bamitwanya ruteja hirye yego mba amazi ubicara babe nzajya ruteja nuko naho ababe bakundaga kuhicara cyane cyane mu gihe cy'imishyikirano cyo kubana nko ku ngoma ya Ndori yafashije umwami w'Ubugesera icyo gihe witwaga Rwayitare kurwanya umwami w'Abarundi kuko bari bafitanye ibibazo arabufasha pe atsinda Abarundi umwami w'Abanyabugesera abana neza cyane na Karagwe naho yanogeshe imimaro bari bafitanye yuko nta muntu waturuka washoboraga guturuka i Rwanda ngo atere Karagwe nta n'umuntu washoboraga kuva i Karagwe ngo atere u Rwanda cyaraziraga ibyo babyitaga imimaro kuba abami babiri bakumvikana bakabana neza ngo ni nk'ubu banye n'amahanga bw'iki gihe ariko iyo mimaro n'ubundi u Rwanda rwari rufitanye mbere cyane yuko n'umwami ise wa Ndahiro ariwe se wa Ndahiro Ndori
ise witwa cyamatare ataricwa icyo gihe nawe yarafitanye imimaro na Karagwe kuko ari yarahakingiye mushikiwe mushikiwe ni nayo bavu na ndahiro ndori Ruganzu ndori ajya kubunda yabundiye kwa nyirasenge Karagwe Karagwe yabahinda ko bari bafitanye imimaro ntibari kumugirira nabi icyo gihe hari ibintu bikomeye kuko na mbere yego hari umwami bari bararashe mu jisho haye arashwe n'umugabo witwa biti bibisi biti bibisi yarashe umwami mu jisho umwami yari umwami umwami mu jisho umwami yari wese uburwa yemateka yemateka korogamire nyobise uwo biti bibisi yari umugabo w'iyo gwe za Karongi ariko buri make mu mateka ya Ndahiro yego na yavugaho ibintu bice cyane kuko buriya Ruganzu Ndori sore amateka ya Ruganzu Ndori na yavugaho ibintu bice ya cyane ako uze no kumbwira biri abavuga ngo arafite super power ngo aca mu butaka ngo agahingukira yari imitsindo sinayivuze hariya kanta imitsindo yarashobokaga se wari ibintu bimwe nabyo napfa kumenya yego ariko hari ikintu kimwe nzi Ruganzu Ndori yarafite imitsindo yego kandi iyo mitsindo y'ubwoko bubiri buriya Ruganzu Ndori kwima yaje afite imitsindo yarakuye muri Karagwe y'Abahinda yego kuko ubwami bwa Karagwe y'Abahinda bwari ubwami spirituel yego na umuntu bwateraga na nuwo buteraga kuva mu bwami bw'ubunyoro bwari bukomeye ubwami bw'u Rwanda bose bakezaga umwami wa Karagwe atari kumukeza kubindi kuko bwari ubwami bw'ubunyamahoro kandi bwari ubwami bufite imitsindo yaturukaga ku bacwezi abo bacwezi rero sabacwezi ejo ndiko nabonye umuhoza bavugaho muhoza Kayine Rugaba General nawe ni umucwezi so nongere nkosoreho akantu gato umwami Ruganzu Ndori dukeka yuko yategetse u Rwanda yimye mu 1543 yategetse ahasaga 1510 kugeza 1543 yego yari umuhungu w'umwami Ndahiro cya Ndahiro wa kabiri cya Matare ibyo byari wagiye ubivuga ibyo nari nabivuze ahubwo nari mwe barisha by'abacwezi ariko ikintu cy'abacwezi buriya gituruka mu bwami bw'u Rwanda bw'u Rwanda ubwami bw'u Rwanda ni naho haturuka kiriya kintu cyo gutangaho umucengeri uriya mutabazi witangaga kamena amaraso kugira ngo isanzure ritabare yego kubera ko bwari ubwiru bakuye ku Mutagara wa gatatu n'ahantu bemeraga yuko uba wageze ahantu muri spiritualite harenze izuba n'inyenyeri yego haba abantu badapfa aribo bavuga bahanze u Rwanda abo bantu abacwezi baturukaga ku bantu bitwaga abamanuka bitwaga abatembuzi aho ngaho mugire amateka y'ubwami bw'ubunyoro abo batembuzi bikekwa ko bavaga mu ijuru niyo mpamvu babitaga abatembuzi mbega umuntu uje gutangira ahantu hashya kuhaba abo batembuzi bahavuye basimburwa n'abacwezi aribwo bahagereye kimwe n'ibimanuka bya kabiri birimo gihanga ngomijana yego abo batembuzi babereho igihe kimwe n'ibimanuka bya mbere bigize sabizeze na mututsi
none se mu muhozi kayinero gabagahurira he nabyo dogera gusobari usizi bavu mukunda amazina akomeye kujya ngo tuyavugeho nuko muri ubwo bwa muri ibyo bimanuka bya mbere n'ibya kabiri bihuriweho n'abanyoro bihuriweho n'abahima bihuriweho n'abanyarwanda bihuriweho n'abarundi ndetse ari nabyo icyicaro cyabyo gikuru cyabaga muri Karagwe y'Abahinda hiryi muri Tanzania y'ubu harya yego ni nayo igice kimwe cya Tanzania ni nayo mpamvu ubwami bw'i Karagwe butaterwaga cyaraziraga kubera izo imbaraga spirituelle yego zabakomotse yego so igihe kimwe nekereza yego yuko umubwira bw'u Rwanda bwo butubwira yuko uwo mucyo nuko kumurikirwa abacwezi bari bafite bawukuraga mu Rwanda ariko nanone bawugerageza kusakaza mu biyaga bigari ndetse no muri Afrika yose kuko abacwezi nibo birabura ba mbere bategetse Misiri mu bami umunani baba farao umunani bategetse muri Misiri batatu baturukaga mu biyaga bigari barabirabura abafarao babirabura babayeho yego ni nayo mpamvu buriya u Rwanda kuva kera kuva igihe cya Gihanga ntabwo rwategekwaga n'abanyiginya ahubwo amabonekerwa aturutse ku mutagara wa gatatu wababwiye bageze muri Misiri yuko bagomba gusubira ku itangiriro bakagira ibintu bakosora kugira ngo wa mucyo rwa rumuri Rwanda ruturuka mu Rwanda rushobore gukwira isi yose no bahageze nibwo bazanye abanyiginya ku butegetsi ubundi hategekaga bake hagiye hategekwa abantu benshi habanje hategeka abantu baje kwibumbira mu rwa mu bwambe bw'u Rweshye ari bo bene wanyu babake ya se babongera oya n'abanuza aba baza kubibuka abahima babita abakimbiri ariko mu Kinyarwanda babita ndaza kubyibuka mu bwoko bw'abanyarwanda se yego ubwami bwabo bwari ubw'u Rweya bwakohora n'umwami Ndabarasa hari icyo dugoya rwabaga he rwabaga icyo bitaga umubare donc umubare u Rwanda rwaje kwita umubare ko rwa ubwami bw'u Rweya bwari bufite ingoma yabo yabaga urabona ugeze ahantu ugiye ahantu urabona ugana mu cyahoze ari Kibungo yego ariko ugacurika muri pariki hari ahantu bita Ndego hari ahantu hari iki hari biyaga bibiri bibangikanye kuba hazi hari agasozi kareba ku kiyaga ndumva baragahaye umwami wa Qatar ugomba kuba ku rugo so hirya yaho hirya yaho yurebye icyo kiyaga cy'ubwambi wa Qatar bagiye kubakaho hiryo habona ikindi kiyaga bisa nkaho byenda gufatana noneho bikazenguruka kazamo ikirwa icyo kirwa niho ubwami bwansi burabwabaga ariko bwarategekaga kugeza kuri Gahini kugeza ku kimodoka okay hose ari urugweya bwari ubwami bw'u Rweya bukageza abahazi ubu ngubu ku cyanyirangegene cyanyirangegene ndahabona hari umuhanda bawitiriye nyirangegene kubera ko hari umuzungukazi wita ku nyamaswa zo muri pariki y'Akagera cyanyirangegene ni igihandagazi ni umuhanda munini okay ahubwo hariho hari ubwami bw'u Rweya abo bigeze gutegeka u Rwanda hari abandi bantu bitwaga barenge babaga cyane za Gisenyi na Ruhengeri babaga ari abasinga babaga ari abasinga bavuyemo n'umugabo ukomeye wari umupfumu w'ubwami witwaga Runukamishyo
waraguzaga ibyuma ndamwumva ari na wari ufite abana be harimo Burora Burora nawe yari umupfumi bwami Burora yaraguraga inkoko yaraguraga akoresheje inkoko rimwe arimo kuragura inkoko imungu imungu urayumva imungu agaca karaza karayifata karayijyana arayivuma arayivuma ayivumye imungu igeze mu kirere iruma yikubita hasi imbere ka gaca kikubita arumva ko yarafite na Yesu papa wa za semuga ibintu ibintu aya mateka mwamwara yamenye gute abantu baba barayahererekanyije mu mvugo hari ibitabo kuko haje no kubaho n'abatsobe buriya bigeze gutegeka ubwami bigeze gutegeka u Rwanda mbere yuko baba biruse mbere yuko baba biru bya biru babaye abiru ari uko hatangiye ingoma nyiginya yego dynasty y'abanyiginya kubera ko abantu benshi bazi yuko no mu banyiginya kuko abami baheruka vuba nibo bari abahindiro baturuka kwa gahindiro ariko mu byukuri abanyiginya bose babaye imiryango yose y'abanyiginya yagiva amabami mbere bagiye kuba abahindiro nyuma kubera gukurikiza lineage ya gahindiro so ikindi navuga ni iki so icyo shaka kuvuga kuri abo bacwezi yego nubwo Uganda babitirira ariko bari buzuye mu biyaga bigari hose bari bahari ariko icyaje gutangaza ngo mu Uganda ari ahantu bita mu bigo bya mugenyi mu bigo bya mugina mu bigo bya mugenyi hameze nko mu bishyi bya huye ariko ho na Uganda ari ahantu henshi kuko abacwezi bemera ko bageze aho ngaho they disappeared uburyo abana babo basigaye byibuze the descendants b'abacwezi ari abahinde niyo mpamvu ubwami bwa Karagwe butashoboraga guterwa kubera ko icyo kintu umwami w'u Burundi umwami w'u Rwanda umwami w'u Bunyoro umwami wa Ngore bose bari bakizi badashobora gutinyuka kubera yuko n'ubundi ubwami bwa Ngore ubwami bwa Toro bwaturutse ku bwami bw'Abanyoro yego kw'Abanyoro bambwiye ko bari empire yari empire iremereye cyane ubwami bw'u Rwanda ni nabwo bwaturutsemo empire ya Bisini Bisini aba ari hano mva muri Ethiopie Eritrea Somali ukagira kuzagera no kuri Misiri ariko abanyamateka ntabwo bashobora kubibona ibyo ngibyo kuko bihishe mu bwiru birazwi abiru bo bashobora kubibona bakoresheje imibare yabo na bakoresheje imibare ariko niyo utakoresha imibare hari amakuru azwi tuzi neza uko nakubwira n'ubushize inkota ya Menge no kugarura u Rwanda n'urupfu rwa Red Fred Rwigema no kubakomoka kwa Nyirarucyaba byose biri mu bwiru birisinde hari n'ibintu wavuga none anga bikabya guteranya n'abari ku butegetsi tubyihorera ese mubwiru mubika he mubwiru ugira ibitabo bana babifite tabona gatwe nago yegeze imwungenge ko umuntu ashobora guhimba ibintu akavuga ko biri mubwiru kuko ntawabasha kureba mubwira umwamenye ibiri cyahari urumva n'ikibazo cy'abantu b'iki gihe biga iki gihe babumva ari nka biti aha nanjye byanjye kubanza ko numva ibyo bintu ariko iyo abantu kwa kundi abakoroni bakiza muri Afurika bari excited bashaka kuvuga aho abantu bose bavuye bakagira bavuga ngo aba bavuye za Chadi aba bavuye ikigiki ibyo bavugaga twari tubizi nta gishya cyari gihari yego ariko bo bashaka kubigira nk'ibintu bidutandukanye yego kandi nyamara umucyo waturutse u Rwanda wagombaga kugera aho hose no ari mu bantu kandi mu by'ukuri warahageze uri mu bantu bemera ko u Rwanda ruri mu rufite ahantu hakomeye cyane mu rwego rw'imyizerere n'imitekerereze y'umunyafurika umuntu wese nta muntu utabizi n'abanyacade se ubwo barabizi n'abanyakameroni cyane imyemerere y'abiru imwebwe abiru gusa urumva hari abantu bakora ubushakashatsi
nk'ibi ngibi turi bwo kuvuga yego cyane cyane bashingiye kugushaka kumenya civilization yatangiriye yego cyane cyane muri civilization yego numucyo kumurikirwa enlightenment barabizi neza baraza mu Rwanda barabizi ushako akura makuru afatika ariko abanyarwanda benshi nabyo bazi aha byo nangiye kubgana iko nge ntabyo nzi kandi ari njye hari umuntu uturutse hanze n'uzasa kabimenye so ni nayo nigeze gukubwira igihe abanyayisraeli bigeze kuzana indege baje kuvuga ngo baje kujyana ngo abanyayisraeli babo yego ngo bari mu Rwanda akavuga ngo mubo bajyana ndibuka baraje naganiriye nabo icyo gihe nigaga Christ yego kaniriye nabo bamwe ara bari cyane cyane mu kintu cya enlightenment ishingiye ku muco mbese kumenya neza inkomoko y'abanyayisraeli yego ndibuka hari umuntu nabwiye umwe mugabo witwaga Ben namugera yari umugabo w'umusaza avuga ati yo tujye gushaka abanyayisraeli cyane cyane bo mu bwoko hari amoko yagiye abura umoko wa 12 ya Isiraeli buriya abanyayisraeli benshi bahari hariya n'abayuda n'abo kwa Yuda so kandi hari imiryango imwe yo kwa Benjamini indi miryango yari imiryango 12 noneho ibyo ni nabyo byagenze uko ingoro yari yubatse Yerusalemu bayubaka kuko yabaga ifite amarembo 12 wowe n'imiryango yabo 12 nabo bakaza gushaka imiryango yabo mu Rwanda ndavuga se ayishowa yuko muraza kubashaka mu Rwanda cyangwa mwe mugaruke mu Rwanda eh n'ese buri abanyesereri bafite bahuriye n'abanyarwanda urumva iyo bashaka enlightenment yageze muri Israel bo bayike bayishaka bashaka kwita kituruka murage wabo ariko sibyo iva hehe rero iva mu Rwanda se iva mu Rwanda iva mu Rwanda yavuye mu Rwanda igera muri Abisinia igera muri Misiri iva muri Misiri igera mu Bugiriki iva mu Bugiriki igera mu bwami bw'abaromani iva yo igera mu bwami bw'abongereza Tukwemera neza kwigomba kugaruka mu Rwanda. Ibyo ariko ni imyemerere ntabwo ari ibintu bifatika. Ni ibintu bifatika. None se Mose yanditse niwe wanditse igitabo cy'itangiriro yanditse ibitabo bitandatu. Yego. Mose yari yarize muri kaminuza ya Alexandria muri Afrika. Mu Misiri. Abantu bose bajyanye Burayi n'abagiriki bajyanyeyo ngo ibintu by'ubuvuzi n'ubuganga ni no kubaga nibabikwese muri Misiri. Misiri se nakavuga ko yabikwiye hepfo gato nabo bakabikura mu Rwanda. Misiri ni nayo mpamvu bubahaye cyane umugezi wa Nile. Yego. Birenze gusa ko baha amazi kuko barabizi yuko ariyo source ya enlightenment n'ubuhanga n'ubumenyi. Yego. So, ibyo barabizi. Hanyuma aya mateka se, aya mateka kuki bari amateka tuba twarize mu ishuri y'Ikinyarwanda kuki tutayiga? Yabyo mu ishuri ni ibintu bira. Buriya y'Ikinyarwanda cyo mu ishuri n'amateka yanyu yo mu ishuri. Naho bihuriye na... Urumva ikibazo aho kiri. Yego. Sisteme y'amashuri no kwigisha amateka nabwo ihuye na sisteme y'u Rwanda rwa mbere. Yego. Rwabiru n'ubwami. Ni y'abazungu. Nibyo birimo gihana igisisteme cy'abazungu kiraho kiri dubias. Kizana n'ibindi bintu bya demokarasi. Kandi jyewe I'm a monarchist. Kandi ubushize arambwiye ko ari umudemokrate. Umudemokrate. Mu myemerere ko sine hari ibintu byinshi nari najya nemera muri demokarasi. None wemera iby'abami ko umuntu umwe yategeka yavaho agasimburwa n'umwana we gutyo. Yego ariko icyangombwa kiba cyari gikenewe kubera uko hagenda haba civilization ntabwo ari ugukuraho ubwami. Yego. Ni ukuvugurura ubwami uburyo umuturage agera ijambo akiyitiramo abamuyobora. Yego. Byasubwongereza ni bufite ubwami. Cyane.
bafite umwami ngira ngo ababirigi se ni bafite umwa ubwa ababirigi bafite umwami n'abahorandi na Espagne ni bihugu byinshi biba bifite abami ariko se na demokarasi iri yo se iri yo sude niyo twayikora ese ubu Rwanda ntabwo ruzongera kugira umwami ko umwami wa gatigira wa gatanu ndahindurwa yatanze ibyo ntabwo ari igihe wabisubiza ariko hari umuntu wabisubiza virusi yeye ariko ubundi se ubu wavuga ko Perezida Kagame atari umwami gute se umwami aba afite uburyo yimitswe baramwimika erega ni nacyo kintu mutumva afite n'ingoma ni nacyo kintu mutumva none se biriya birango by'igihugu bamuhereza wariki byasimbuye nyine ingoma ariko byo ni iki hanyuma umwami ko bamuhekaga ku ngobyi kumuheka niyo yari mode of transport se ubu wakwemera umuntu ko agoheka ve witi zihari n'izindi modoka zarasa amarengero tujya dutera imbere natwe mu myumvire okay I would call myself a traditionalist ariko radone hari ibintu byinshi cyane abanyarwanda banyira umurage benirage batumva kandi hariho nk'ubu ngubu hariho abantu bishyize hamwe bacukumbura amateka y'u Rwanda biyita benirage yego barimo wa mugabo twasuraga barimo n'umundi umusozi wa Kigali umusozi wa Kigali witwa Celeste nyirishema barimo bonamwo hari ibyo bavangamo ariko na nemeramo bimwe na bimwe ibiri umva bemeramo nk'ikintu cya teori ya Big Bang ntabwo ari gutyo turi kari hambaye ntabwo tuyemera mu bwiru cyane cyane wigeze kuvuga ku bacwezi abacwezi nuko bari abantu bari spiritual ariko bari enlightened kuko urugero nka Uganda yego hari ahantu imisozi unyuraho wegera umusozi abantu urababura yego inka kazibona se inka ntabwo ushobora kuzibona aye ikindi nka Uganda bajya no not only Uganda nanuza barabi nanuza bijya bihaba ikaragwa abantu bajya batwarwa abantu bajya batwarwa n'abacwezi ubwo ntiwabita barozi agenda akagaruka atagishobora kuvuga yego ariko hari abantu nabo bashaka kubyitirira banabahamagara bari yabaraye yego ariko aho ngo byamuye nyine umva na Perezida Museveni ajyayo na Perezida wanyu yigeze ajyayo n'ahantu nawe wajya gushaka imbaraga se cyangwa oya n'ahantu amateka gusura numva ko hari n'abajyayo bagasenga hariyo n'idini ryaho ry'abacwezi ry'abantu ry'abacwezi komite erega abacwezi ntabwo ari ikindi ni abantu bari enlightened enlightened bamurikiwe gute oya n'abantu bamurikiwe yego n'abantu bafite umucyo w'isanzure yego ari nawo bise urwanda yego urwanda n'urumuri rwanda yego okay nakangwa ni nk'abantu bahawe ubasha ni imana se niki cyabamurikiye ni urumva ibiyaga bigara kenshi ni centre yego y'imana igaragariza ubumana bwayo ku isi yose n'ubushobozi bwayo niho byatangiriye ku isi yose ibyo bintu ariko ntabwo biremezwa ku rwego mpuzamahanga byemejwe namwe abiru n'abanyarwanda urumva mpuzamahanga ari ibintu by'abazungu bari aho
bakurura bishyira abanyisiraeli bakavuga ko aribo batoranyijwe ariko icyo kintu tugihurira n'abanyayisiraeli abanyarwanda nibo bantu bitwa bene imana noneho bene imana abanyayisiraeli bakita abatoranyijwe n'imana twere ntabwo twatoranyijwe n'imana turi bene imana turabe imana ubwo ngubu akabantu bose nari imana kuko oya ibyo abantu bose abantu babwe baturuka kuri twe ase koko nawe ukahamya ko ari abanyayisiraeli bakomoka mu banyarwanda bakaba barageze muri isiraeli gute se sinabwo nabijyamo nonaha byagusaba kugusobanura ibintu byinshi noneho wayo wabura byagucanganyikisha wanava hano na moto ntushoboye kuyifata cyangwa imodoka ariko ikintu ushobora kukubwira cya mbere ni uko abatwese ntabwo ari abantu badasanzwe ni abantu bamurikiwe yego abatwese bituruka mu ijambo gucwera gucwera ni ijambo ry'ikinyoro gituruka mu kinyoro cy'ikinyakitara kuko ikinyoro cyose ntabwo ari ikinyoro cy'ikinyakitara hariho abanyakitara abanyakitara nabo bemera ko aribo banyarumuri yego abenshi abanyoro b'abanyakitara ntabwo baza ubunyakitara icyo bivuze ni abanyarumuri bagenda bamurikira abandi kandi n'igitangaje gikomeye mu bitero bibiri by'abanyoro bagabye mu Rwanda ikintu bashakaga hano ni ikintu cyoroshye abagore naretse ko kwigarurira igihugu kareka bishakiraga abagore b'abanyarwanda baranabajyana hariyo abanyarwanda benshi b'abanyoro b'abanyakitara abandi yewe ndi bunyoro babita abahuma ni hehe se ubundi bunyoro hano Uganda ni Uganda ariko muri eastern west dok ni west bagera kuri Lake Albert ntabwo uri hano hafi zambara bagera ku za Rwicanzige Lake Rwicanzige subwo icyo si ikinyarwanda cy'ubundi none se aho ngaho urumva nuza Rwabugiri ntiyashakaga kwanyura n'abandi bami ntibahanyuraga bagiye ubunyoro bashaka kugabaho ibitero ariko bari babizi neza kuko icyo barwaniraga ni irage ry'u Rwanda kugira ngo bivange n'abanyarwanda yego abanyoro bashakaga irage ry'u Rwanda barongora abagore b'abanyarwanda bivanga n'abanyarwanda babyara abanyarwanda kugira ngo rwarumuri rujye kubanyura mbese ni gicyo ubwami bw'abaromani bwakoreye isiraeli busenya ingoro ya salomo bwashakaga yuko ibintu irage rya isiraeli ritwarwa n'abaromani bakabijyana i vatikani byarakunze baragerageza ariko byaranze ni ugutera irange ridafata abanyoro ariko bo byarakunze batwara irage ry'u Rwanda ntabwo byakunze kuko byaje gusaba yuko kuva icyo gihe mu bitero byose by'abanyoro ubwami bw'u Rwanda bwakomejeho kugeza igihe cy'inkota ya Mengi no kugeza iki gihe u Rwanda rwaragarutse kandi ntiruzasubirayo ubu ngubu tubara ko u Rwanda rwaragarutse rwaragarutse yego urabona uyu mu perezida dufite His Excellency Paul Kagame. Ibyo by'ibyongereza mushyiraho. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ni nyagasani. Mu Rwanda ubutware n'ubutegetsi ntabwo buturuka ku bantu buturuka kuri gasani. Gasani. Ku Rwanda. Mbavu tumwita nyagasani ubwo abantu bemera imana ntibagutera amabuye niba bafite ayo gupfa ubusa ntibayatera kuko ibivuga nta kintu babihindura mbese gasani ubundi kandi ikintu gitangaje nigeze ngira ngo kubikubwiraho
Yego. Urabona buriya bwami bwa ndeze. Bwa ndeze. Ndeze za Rucuro. Rucuro? Eh. Eh ndahabona hano. Eh hari ubwami bw'umugabo witwa Ndeze. Ubu twavuga ko ari bwa Tshisekedi. Wapi. Ni ubwami bwa sekuru wa Kagame. Sekuru. Kuko ubwo hariya hari haratanzwe na Rwabugiri ahahereza Kanjogera uzabyumva mu ndirimbo ya Masamba iyo yita ndagukunda n'ukuri baririmba urukundo rwa Rwabugiri na Kanjogera aho hantu arahavuga ko yahamuhaye muri iyo ndirimbo za Humva ahamuhaye aha kubera ko Kanjogera atashoboraga ahahereza abasaza be barwendanyiko yego na sekuru wa Perezida Paul Kagame yararimo ni nawe washyize uburiya bwami bwa Ndeze eh amateka ko numva afite ahantu ahuriye na y'u Rwanda cyane regari ya bwari ubwami bw'u Rwanda hari ubwami bw'u Rwanda bwari ubwami bw'u Rwanda no kugira iriya yose bari bwo gufata ngo za wari kare za hehe yingiye za ugana za Masisi urenze za Masisi ukagenda winjira za Butembo Butembo rwose Rwabugiri yajya gatambagirayo bwari ubwami bw'u Rwanda byari bizwi yajya garambagira none se kuki u Rwanda rutisubiza ubwami bwarwo na hariya hariya muri Sidi Kivu zaya za Bukavu None se umwami Musinga yavukiye se muri Noru Kivu. Eh. Yatangiye hese muri Sidi Kivu. Eh. Twe tumubara nk'umucengere. Eh. Burya se. Gupfa ko rero bishobora gutuma hari intambara dutsinda. Turamuse twirwaye. Biri mu bwiru. Wagomba kugaruka. Si ibintu biri mu bwiru umuntu yabimenya ate ko n'abari mu. Kandi bivuze. Hagomba kugaruka. Hagomba kugaruka. Hariya ni u Rwanda umwami Musinga tumufata nk'umucengeri yego ndi nayo mpamvu Perezida Paul Kagame yagombaga gutegeka mu bwiru arimo eh ah nako mubonye agiye eh kare ndaho yabivaho byamukora eh ntabwo ari ubushake bwe gusa eh nako ngo ni ibintu byaturutse yari kuri Gasani no ese Gasani Nuwo Rwanda cyangwa no babazungu ko twumva mu by'imyemere tuvuga nyagasani. Nyagasani na rurimi rw'icyongereza cyangwa rw'amahanga rundi ruvuga nyagasani. Ni u Rwanda. Nyagasani babyitaga umwami. Kubera ko aturuka kuri Gasani. Ubwami bw'u Rwanda turabiza aho buturuka. Benshi bavuga kuri Gihanga ariko Gihanga nawe yaraburazwe. Yego. Ugurumva yabo hawe na Gasani. Ubwami yaje bo Gihanga yaje mu bibaruka bya kabiri ibimanuka bya mbere birimo sabizeze naho ubwami babukuye yego kwisanzure no kuri Gasani yego muga ndagushimiye ukoze cyane ndagushimiye mugabe ku kiganiro cyiza duhaye ri batera amayobera mu bishyire muri comment ariko mbere yuko usezerera akarushaka kuvuga urabona hano ikigali hari nabaza n'abadiaspora b'abanyarwanda bakaza bagera mu Rwanda bakarota inzozi yego isanzure riracyavugana n'abanyarwanda nicyo kintu gitangaje haracyari abanyarwanda umwana utabifite n'amakuru akaba yicaye yego akabonekerwa nk'uko mazima kayabonekerwaga yego akabonekerwa nk'uko Ruganzu Ndori yabonekerwaga urumva turacyafite umubano n'isanzure cyane ndetse reka ngushyire muri kindi kintu ku ngoma ya Ruganzu yagaruye ibintu byari byaracitse mu Rwanda byo gutamba buri mwaka gutamba ibitambo ku misozi batambira imana y'u Rwanda ubu se bibaho biriho cyane umuganura oya umuganura muri uyu muganura wabaga buri mwaka ariko nyuma y'imyaka irindwi umuganura habaga ikintu cyita gusaba umutima w'u Rwanda
byabaga ari isengesho riyobowe n'abiru n'umwami rikabera hariya mu Kigali ku musozi wa Kigali yego okay ni n'abami bo mu biyaga bigari bateraniraga ku munsi wa gatatu bakahanywera inango ku nango y'ubumwe yego bose bemeza kubaturuka kuri Gasana okay n'umwami w'ubunyoro yarazaga okay mbere ariko nyuma hatangira kuza umwami w'Burundi abami bari hirya no hino bose bakicara bakamwera kuri yo kuri yo ntango ikintu cya mu gusaba umutima w'urwanda hari imihango yabanzirizaga mu rugo iwawe yego niba ari n'imyenda wagombaga kugura imyenda mishya abantu bose bakiyogoshesha umusatsi wagombaga kuza ari mushya ibi nari bishya yego hari n'imfizi zimwe zageragaho zikicwa yego hakavuka imfizi nshyashya numva mama byabaga ari nko guhindura page ibintu bishya ikintu bishyashya hakaba n'umuhango muri iyo mihango hazaga n'umuhango wo kweza rubanda ariko kwiyogoshesha no guhindura imyenda no gusaba umutima w'urwanda hakajyaho n'umuhango wo kweza ubwami ibintu byose byakoreshwaga ibwami babikuragaho hakaza ibindi habaga indahiro n'isengesho rimwe abanyarwanda bakoraga basengaga isengesho rimwe bose rimwe cyane cyane iryabanzaga ryabaga isengesho ry'umunsi wa mbere ryo ko rimeze nko kwihana ibyaha aho batashoboye gukiranuka yego isengesho rya kabiri ryabaga gusabira urwanda umutima gusaba umutima w'urwanda ugasabira umwami umutima ugasabira abanyarwanda umutima abagabo abagore n'inka mwese zagira umutima zikawukoresha iki ikintu tumva mbere y'ukumva umutima nabwo umutima ari umutima utera oya ndumva nyine umutima conscience ko bumva ndumva mutekereza neza no kweza igihugu cyose iyo mihango yarabaga ku munsi wa gatanu hakabaho gutamba ibitambo ku misozi dushimira Imana nyamara ndumva twari dufite gahunda nziza twarasengaga hanyuma icyo gihe nibwo batangiraga kuganuza umwami umwami yamara gufata umuganura nawe akaganuza abatware abatware bakaganuza abaturage bagasangira umuganura bakaba bahaye umugisha ubutaka bakaba bahaye umugisha amatungo bakaba bahaye umugisha abo bakomokaho kubera yuko mu bwiro bw'u Rwanda twemera yuko wowe urabona we Mandela cyangwa Rurango wowe ubwawe twemera yuko ubikiwemo basogokuruza imiryango itanu abasubiye mu nda y'inyoni cyangwa bitabye Imana yewe hari n'abaza Mufuze ngo ndi mu nda y'inyoni tukomeze tukemera yuko hariho n'abandi imiryango itanu y'abagukomoka irindiwe muri wowe so ntabwo bayeho ku bwawe ubereyeho abo wakomotse byibuze n'abandi bataraza kandi bose warabasabiraga kandi bose mu mibereho yawe ya buri munsi wabagaho nk'umuntu urindiwemo abantu ba mbere urinze n'abandi bantu cyane urakoze mugabo urakoze cyane reka ngushimire shimire mugabe ku kiganiro cyiza duhaye namwe mwese mbashimire murakoze